Nongeye kubasuhuza abakunzi banjye, bakunzi bacu nka Mariko Comedy, ba bantu mukunda kudukurikirana cyane, haba kuri YouTube, TikTok cyangwa se n'ahandi. Ok, none aha ngaha mbazaniye amakuru ashyushye cyane kuri ba bantu mufite ubukwe vuba aha ngaha, abantu mufite graduation, abantu mbese mufite birthday, bafite itsinda ryiza ririmo ribikora neza. Iyo ni Club Inyenyeri iri hano mu karere ka Gicumbi, hano ahantu bita Ruhondo. Ku bantu mufite ubukwe mwifuza ko twababyinira mu bukwe tukabasusurutsa ibintu bikagenda neza, kuri ba bantu mwifuza ko twabavugira amazina y'inka, Club Inyenyeri turabikora neza cyane, turabikora fresh. Tubafitiye ababyinnyi beza b'intyoza, intore, abakaraza, we naniheriyeho mbese ku buryo tuhanyurana umucyo, ibirori bikagenda neza. Ikindi bisaba rero batwandikira kuri WhatsApp yacu ni 0786 26 58 475. Ndayisubiramo 0786 26 58 475. Wanampamagara nta kibazo, tukabinoza neza, tukabafasha nta kibazo. Murakoze.